ministeri iravuga abo ngabo uwo mubare uri kuvuga ariko ishobora no kubirenga urumva nigeze no kumva n'ibihuha ariko ngira ngo byari bihuha barabinyomoje yuko ngo hari n'umuntu umwe wahapfiriye urumva ariko I'm sure ko abantu bakomerekeye muri la stade ni benshi ni benshi bararenga abo ngabo kuko abagiye bambaye ibirenge batwaye urukweto rumwe bo naka yabo abo mu myenda yacikiyeho bakatahana za mucikopa hari abansanze mfu mu migina amapantaro yatanyaguritse urumva iriya stade ariko biriya bintu bitanga n'isomo turabiseka ariko biriya bintu n'inenge ni n'akababaro gikorwa remezo nka kiriya abanyarwanda ngo bajye kugitaha muri buriya buryo ariko biriya bintu hazagira umuntu bibazwa jyewe ndabisabye hazagira umuntu bibazwa biriya bintu hagomba kugira umuntu bibazwa kubera yuko ntabwo igikorwa remezo nka kiriya cyatahwa muri buriya buryo oya nabo bantu banarwaye ministeri yakaba yari yibavuza nabo ngo bataramenyekana bigaragaze n'ubundi nabo bavuzwe urumva kubiko ntabwo byumvikana uburyo atariyo yamuzanye hariya ntabwo ari yamuzanye se nti sibo bashinzwe protocole hariya ministeri ya sport rishinzwe sport abandi bakahakomerekera abantu bakahaburanira abibwa amatelefone n'ayamenetse abana baburanye n'ababyeyi babo urumva rero hari habayemo skandali nyinshi navuga ngo hagomba kuzagira umuntu ubibazwa ntabwo twabyibagirwa n'ubabicika bagira gute ntabwo twabyibagirwa kuko ari namabara nuko abantu batabyemera iyo ufashe stade yakira abantu 45,000 ugashyira amatike hanze warangiza ugafungura amarembo abiri nubwo abantu 45,000 wabinjiza iminsi ibiri mu turembo tubiri tungana kuriya baba batarashira hanze ahubwo bagira ngo bekonomije inzego z'umutekano naho urafata abapolisi bashyira hari ni bake bake ahandi ujye kuzana ba banyarondo bitwaza akabando atashobora no kuvuza induru utafata n'igisambo none si ubiragenda bite buriya gira stade buriya gye nyifitemo n'inkovu ya hano haba umukino wahuje Lyon Sport ndetse na APR FC ukaba ari umukino wari wo guhuza abantu mu mahoro bakishima no mukina ariko waje kugaragaramo umuvundo ukabije ku buryo ministeri yamaze kugaragaza ko batandatu bahakomerekeye ehana none se uriya mukino rero yende umufana wa APR yego anje nagiye ariko mbonye ikintu yemeze nagiye naragiye ricarira ahantu n'inywera gafanta ndavuga nti ntabwo bizoroha ese da byari bimeze bitubundi ku muntu arageze hariye mbo icyo nabashije kubona ndakeka hari afunguye amageti makeye stade yo ni igikorwa remezo cyiza cyane cyo ku rwego mpuzamahanga cyubatswe n'abantu b'abahanga pe nyewe n'amarembo yinjira nayo ni menshi kandi mu by'ukuri y'abantu bagenda bagirwa uburyo buri order ordre bari kwinjira neza kandi ibintu bikaryoha ariko wabonye uburyo abantu bakuruye inzugi abantu bagasimbuka bagwa mwimbere muri stade urumva ministeri iravuga abo ngabo uwo mubare uri kuvuga ariko ushobora no kubirenga urumva nigeze no kumva n'ibihuha ariko ngira ngo byari bihuha barabinyomoje yuko ngo hari n'umuntu umwe wahapfiriye urumva ashobora kuba atari n'umwe urumva ariko I'm sure ko abantu bakomerekeye muri la stade ni benshi ni benshi bararenga abo ngabo kuko abagiye bambaye ibirenge batwaye urukweto rumwe bo naka yabo abo mu myenda yacikiyeho bakatahana za mucikopa hari abansanze mfu mu migina amapantaro yatanyaguritse urumva iriya stade ariko biriya bintu bitanga n'isomo turabiseka ariko biriya bintu n'inenge ni n'akababaro gikorwa remezo nka kiriya abanyarwanda ngo bajye kugitaha muri buriya buryo uko hagira ngo bari barimo kugisahura binjiraga nk'abagiye gusahuramo ibintu si ukuvuga ko bari benshi pe si ukuvuga ko bari benshi wenda ku buryo batari kubona aho bicara cyangwa se wenda n'abandi bagahagarara hari hafi ku nkengero wapi ahubwo uburyo bwo kwinjira nibwo bwari bugoye
ikindi burana amatike abantu bari baguza amatike ku rwego utapfa kumva uziko harimo itike y'igihumbi harimo abantu bari batangiye abaziranguye bari batangiye kwigurisha inote 10,000 kandi kagurwa kubera ko abantu barafite inyota kureba stade buriya nura dise wasanga he nabareyo cyangwa abantu bo muri APR bicinye cyara bakikubita mu gatuza wenda ngo babonye abafana benshi reka da abantu bashaka kwiyandikira amateka ajya abwira umwana ati muri 2024 nitaye stade amahoro kumugaragara n'agafoto akarye buriya ntago bari abantu bose buriya harimo n'abantu batazi n'imipira batazi n'ikipe zari zakinye gutaha stade gusa ese uguzi gutaha igikorwa cyitwa stade uzi ubu nta mubyeyi uraza kubwira ati giyewe ikibuga cy'indege naragitashye nta urabikubwira ari umubyeyi iyo ni ishema kuko bura kugira ngo igihugu nk'u Rwanda kizongere kubona igikorwa remezo nka kiriya yo ugira ngo se bari vuba muri abantu bari bifite amatsiko yo kureba stade uko imeze bari batangiye ku branding berekana amafoto ukuntu iteye niwo muvundo uri hariye ahubwo abantu bapanze kiriya gikorwa bari bageranyije wenda n'abantu basanzwe bitabira imikino ya APR na Rayon bagira ngo niwo bazaza hari abana nzi bavuye za Gisagara bazinduka mu gitondo cya kare baba ngo bagiye gutaha stade amahoro batazi n'imikino iri bube batazi hari ababyeyi bavuze buzabugesera barahaguruka ariko biri bizarre yuko yageze nk'i Kigali akagira ngo yabonye uwa mbere urangiye nkeka ko n'abantu buri ihariya babonye bya byana byo mu migina byurira nabiviriye mu cyoro akabati nuko bataha stade nuko binjira kuko ari nko gukobwa wari wambaye kanzu y'umukara aka video ke kasakaye nawe ari kurira simbuka umusore nawe amucakira munda oya ngo ni shushu be wari wamusohokanye ese buriya ayo niyo makura urumva niyo makura yebereye ni shushu be wari wamusohokanye kuki atamunyuje mu marembo nyayo amarembo se wabonaga afunguye uriya muvundo icyambere irembo rya mbere niwe wararibonye hari hahagaze umupolisi yego urumva kandi ngira ngo nibwo bari bakirifungura abantu urumva bure ibintu rero bisemburwa n'umuntu umwe buri umuntu umwe yasimbutse n'abandi tentative ifite zamuka kandi ahantu nka hariya inzego z'umutekano ntabwo apfa gukubita abantu cyangwa ngo urase si wabo bahora iki se ariko buriya nabwo ni uburangare uburangare kuko iriya ziri ha grillage umuntu ari gusunika mugenzi we akamunuka kubita umutwe ku mapave akabura ubuzima arabakomeretse sinzi wakomeretse sinzi harya n'umukiri mu bitaro ntabwo ndi kubyibuka neza ariko ndumva makuru agiye yagaragaje ko ari batandatu ngo bakomeretse ariko biriya bintu hazagira umuntu bibazwa jyewe ndabisabye hazagira umuntu bibazwa biriya bintu hagomba kugira umuntu bibazwa kubera yuko ntabwo igikorwa remezo nka kiriya cyatahwa muri buriya buryo cyangwa se bazasubukure bavuga bati biriya bintu wenda byari ukubabonja muze tubibereke neza mu mahoro oya no tariki ya kane z'ukwa karindwi ziko aribwo tuzahitaha ku mugaragaro ahubwo kuri ibi bintu urumva harimo abaha ngira ngo wari umusogongero harimo n'abatamenyekanye sibyo waguye agahaguruka ariko akagenda acumbagira oya nabo bantu banarwaye ministeri yakaba yari yibavuza nabo ngo bataramenyekana bigaragaze n'ubundi nabo bavuzwe urumva kubiko ntabwo byumvikana uburyo atariyo yamuzanye hariya ntabwo ari yamuzanye se nti sibo bashinzwe protocole hariya ministeri ya sport rishinzwe sport ariko siyo yategetse umuntu kurira urugo ngo ntabwo yamutegetse kurira none se kuki wajya kurira yishyuye itikeye n'ese ubwo zaba noneho basubiyeyo hariya batanabashije kwinjira muri stade kandi baguze ayo matike abandi bakayahenderwaho bayagurishwa minota y'ibihumbi 10,000, 5,000 abandi bakahakomerekera abantu bakahaburanira abibwa amatelefone n'ayamenetse abana baburanye n'ababyeyi babo urumva rero hari habayemo skandari nyinshi navuga ngo hagomba kuzagira umuntu ubibazwa kuko atabibajijwe n'ubundi yazongera agategura muri wabo bacecetse ntabwo ibi bintu biri kuvugwa oya nibaceceke babyihura ariko nk'ibirori ntabwo tuzabyibagirwa
ntabwo twabyibagirwa n'ubabicicika bagira gute ntabwo twabyibagirwa kuko ari namabara nuko abantu batabyemera iyo ufashe stade yakira abantu 45,000 ugashyira amatike hanze warangiza ugafungura amarembo abiri nubwo abantu 45,000 wabinjiza iminsi ibiri mu turembo tubiri tungana kuriye baba batarashira hanze ahubwo bagira ngo bekonomije inzego z'umutekano zagombaga kubera ko ngira ngo hari harabishyurwa kugira ngo binjize abantu bashobora kuba barekonomije inzego zinjiza bagahagarara ku nzugi nkeya abandi bakabaca muri humye bakurira uziyo haza kuba abahungu babifashe gutya gusa se atavuga akureba gashyenye ryinyo ninde se wari kurira ko yari kurira no muri 40 kandi ntuburira ugategereza nubwo ari kwinjira saa 11 naho urafata abapolisi bashyira hari ni bake bake ahandi ujye kuzana ba banyarondo bitwaza akabando atashobora no kuvuza induru utafata n'igisambo none subira genda bite buri gira stade buri agenye ifitemo n'inkovu ya hano arahantu twajya guturira twacaga mu migina hakibohoro ko defense no twacaga hano munsi aho bita zakagara tugaca mwitiyo y'amazi itiyo yavanaga imyanda muri stade uzi kujya ngugeremo byadusabaga nibura kugira ngo ugeremo nko mu masaa 8 byadusabaga kwinjira mu saa 3 itiyo icamo amazi uragera hejuru wongera upromoke usubire hepfo iyo sport tukayikora wageremo wagura n'umutwe wajya kwinjira mu kibuga gutya ugasanga ruko defense ihagaze n'akabando ikakudoma ugasubira inyuma ubwo ndagira nkumvishe uburyo urukundo rw'umufana ruba ruhagaze noneho amplice ruba rubyiruko ruba ruje kureba nk'iyo match avuga ati noneho ngiye kureba match nahitahiramo na stade so rero ntago habura umuntu ubibazwa byanze bikunze ahubwo bazagira icyo babitubwiraho byo kuduha amatwita byo kuduha ibiki ndumva ntarabyumva neza ubona byapfiriye byaratewe n'icyo uri amuvundo n'ibi byose turi kuganiraho uyu munsi nizo protocole nyine zitari zihagije zitari zinapanze neza zahuje n'abantu benshi ndwango ibikorwa byari bipanze nabi bihuza noneho n'ubwinshi bw'abantu bari banyotewe no kubona iyo stade igihe yari imaze yubakwa ni kinini bari bayikumbuye noneho n'uburyo abagiye bahabwamo amakuru uko imeze uyu munsi ikindi buriya kinakomeye nuko nakikubwiye ntugiye agaciro buriya gutaha stade gikorwa nka stade y'igihugu ntuzarebe biriya bibuga bubaka zantuza za Muhanga ngo urebe ya mabinika bubaka hari mu Bugesera ngo ugire ngo stade uzi kubwira umwana wawe uri umusaza w'imyaka 90 umwana akibona stade aho ngaho aje ayikinira umupira umubwira uti do turaga foto ira stade je narayitashye bwa mbere nayikandagiyemo nibyo abantu babashaka kubaka amateka kurusha no kubona iyo mipira dore ubwinshi bwabo bwahuye na protocole navuga zitari zipanze neza biragenda nyine bibagatogo abantu baragenda aho bamakarisa hacikira abahata amatelefone abahata impanga ibura muvundi hohotera n'ubujura byo bigomba eh uri umujura ngo ngamba kwamo abenshi boje niboneye n'abantu bari bataye inkweto bakobwa bari bambaye inkweto bakobwa bari noneho ahubwo abantu bamaze gutaha imbobo zanyuragamo zitoragura inkweto ugasanga umuntu afite inkweto idahuye ari yayimanitse ari gushaka ufite ihuye nibura ngo bagerageze bumvikane amuhe mu make uranyumvira ego cyibikorwa byabayeho nyuma so nta mabara rero tureke no kuyaseka none se ubundi bi ni nde bikwiye kubazwa mbo sinzi niba ministeri y'urubyiruko ni ya sport ya sport mumbabarire njya mbyitanya ko kera byari bifataye cyangwa se Ferwafa ariko ni ministeri y'urubyiruko byanze bikunze nibo bagomba kubibazwa nabo niba hari abo bahaye ikiraka cyo kubitegura nabo bazabibabaza ariko twewe turakwesha ninga ministeri y'urubyiruko biriya bintu bakoze ni amabara harya yitwa munyangaju nyakubahwa minister munyangaju utubabarire uzaduha ubusobanuro kuri biriya bintu unadusezeranya ko bitazongera
ubundi byagomba kugenda bite nk'umunyamakuru tugiye gutaha igikorwa abateguye imikino ihuza abantu bakishima bari n'umukino w'amahoro byagomba kuba byateguwe bite mase ubundi ko ibirori byo mu Rwanda bitegurwa ntago babize uriya muvundo ubundi harahandi wabubonye ubuse par exemple ibikorwa cy'ibijya byakira abantu benshi mu Rwanda kwita izina ugira ubukuntu babipanze ibindi ni imipira nda nuko abajemo abanyamahanga ibindi ni imipira uretse inyamirambo tujye tubona abana buri ibiti ugasanga umwana ari mu giti nka kiriya ukagira ngo ni inyoni nabo bababujijwe kwinjira ariko abinjira babinjira ku buryo bw'umutuzo n'umutekano niba ari VIP ufite aho winjirira ariko bora none areba mu bantu binjiye nabi utaza kugira ngo hari VIP urimo nizakavaga babandi ba mu gihumbi nyine naho se bandi bishyuye amafaranga meza bari baryoshye cyane VIP yeah sero ndumva byagomba kugenda neza bikakurwa mu mahoro ubundi ibyishimo ubundi na ambiance kirazira kujya muri ambiance ngo tahe muri ambiance kandi shoreje aho ngaho atarasoza no kuvuga ngo ubundi buri byateguwe ku rwego rw'igihugu waragakino k'abanyakigali bo ntabwo namenya ngo byateguwe ku ruhe rwego ariko ministeri yagaragaje ko ngo ari gusogongera stade nziyo kinyarwanda niba kinakwiye ubundi basogongera ibintu bisukika ibindi nukuganura ego subyera ngo nuko ari gusogongeza abanyarwanda kuri stade simbizi rero ntabwo namenya sinakwivanga wenda mu mitegurire kiriya gitaramo icyo nanenga nuko yagira mipira icyo nanenga nuko byari biteguye nabi nta bindi rwose nese danto ko tariki ya kane nubundi hari ugutahiri ya stade ubundi kuri wa gatandatu byari ngombwa oya byari ngombwa cyari ngombwa buri yaje nkuko nabigusobanuriye inyota y'abantu buriya hari uwayishize utazagaruka hari uwashize inyota hari uwayishize mu buryo bwiza hari uwayishize mu buryo bubi hari uwayigezemo aravuga ati arayitembera aravuga ati kweri ariko nk'umuntu wahakuye igisebe uwo muntu agataha nta rukweto yambaye uwo muntu ni stade yarazinutswe niba nayita hasi nziko azapfa kuyizamo kirika niba banza kumuha ubundi busobanuro bakamwizeza ibitandukanye n'ibyo twabonye ubutabazi kubahakomerekeye kubahaburi byabuzakorwa bute bigezwe kuri nde urage nibona ntabwo nzibana niba ministeri yarashyizeho uburyo bwo kuvuza abantu bahakomerekeye ariko nge numvaga ministeri ramutse ibaza imibare cyangwa se no bakigaragaza iyo ndishyi bayihabwa bakavuzwa kuko ni ibintu batapanze nubwenda nabo navuga ngo hajemo igisa na indiscipline ubundi kirazira kupfa kurira no kunyura ahantu hatari inzira ari umusore umwe wigeze kumbabaza haciyeho iminsi haciyeho igihe ubwo twari ahantu ntabwo twari mu Rwanda umuntu w'igipangu twabagamo dusanga bafunze bamaze gufunga icyo twakoze we yarambwiye ati ariko rero urajye nzikurira reka nurire mpite ngufungurira yaruriye umupolisi uri mu muhanda ahita murasa nk'ibandi kubera iki trespassing anyuze nyine ahantu hatanyurwa urumva rero ibyo navuga ngo naburiye navuga ngo ntabwo nabashima kwishyura amafaranga yo ntabwo biguha garanti yo kujya guca hatanyurwa ya yego tugana ku musozo ubona ko habayeho uburangare ubutashwa none kuzabaho uburangare nka buriya hari n'abahungabanya umutekano hakaba havuka ikintu kitari cyiza oya mu Rwanda aho byo guhungabanya umutekano byo ntabwo navuga ngo ntabwo biheruka ariko si ukuba ko bitanabaho cyane cyane mu bihe by'amatora nabonye bakunze no kutwibasira iyo tugifite event nini nabonye abantu bakunda kutwibasira ugasanga nyine hari ukuntu batwigaragarije kutari kwiza ariko navuga ngo inzego z'umutekano n'ubundi haraza ari zihari ikindi buraku
ntabwo bari kujya kurasa umunyarwanda ngo nuko yuriye oya kurira ntabwo bo hari kesi bari ndende kereka wenda ura nk'iyo hagira nk'uhungabanya umutekano w'abagenzi be nubwo nawe ko hagomba kuzamo intervention y'inzego z'umutekano ariko mu gihe nta guhungabanya umutekano k'umuntu kuri kuwundi navuga ngo hara ntacyo nabaveho abashinzwe umutekano gusa wenda nka protocole yo ya minisports yakabaye yarakoze ibikorwa igafungura imiryango myinshi ifatika ira stade ntago ifite imiryango mikeya ubwo rero navuga ngo amakosa yabayeho bayigireho nibura bazagira ibyo bakosora kuri iri tariki yo gutaha stade urakoze cyane murakoze.